turi mu karere ka Rwamagana umurenge wa Muhazi akagari ka Garitutu muri ya gahunda ya Sura Byaro TV niyo turimo turakomeza aka kanya. Ubu ngubu uyu mwanya ngabanje gusura akagari ka Garitutu umurenge wa Muhazi intara n'Iburasirazuba niba nibeshye, ariko gusa ndi kumwe n'urubyiruko rw'inaha ngaha mu cyaro. Uru rubyiruko rumaze iminsi rutubwira yuko rufite ibintu byinshi rushobora kwigisha abanyamujyi ndetse n'abandi bantu bari bose mu turere dutandukanye cyangwa Iburasirazuba n'Iburengerazuba. Hano urubyiruko rwo mu cyaro rero tuje kubasura tugira ngo tubabaze uko byifashe hano iwabo, twumve n'icyo baturusha ndetse na buri kintu cyose barakitubwira neza cyane. Okay, njyewe nitwa Kwizera Eric, banzi ku izina rya Dabotete. Okay, murabizi muranzi turakuzi. Okay, ubu ngubu inaha ngaha twaje kubasura, tuje kubasura tugira ngo mutubwire ibintu ikintu mwamurusha abanyamujyi cyangwa se abo mu tundi turere twose n'inaha ngaha mu cyaro ni iki mwamurusha abandi bose. Ndagira ngo tubwire ubu ngubu igihugu cyose kirimo kirakureba, dore kamera dore zahageze hano mu cyaro, urumva? Tubwire wowe musore, ndabona unahagaze neza, ndabona uri uryoshye cyane, dore ejo bundi wanajya no mu gisirikare ukabudutimbaguza uvuye mu kazi. Ndagira ngo tubwire niki inanga mu cyaro murusha abo mu mujyi, ndagira ngo tubwire muri makeya ikintu turusha. Banza uvuge izina ryawe, banza uvuge ubundi bakwitana. Banyitwa Uwizeyimana Anatole. Uvuga cyane. Uwizeyimana Anatole. Okay. Niki nanga hamwe amurusha urubyiruko rwo mu zindi ntara ndetse no mu mujyi wa Kigali naho tutayibagiwe, niki mwamubarusha? Urebye rero inaha ikintu turusha abanyamujyi tubasha kwigurira rukabire, ariko umunyamujyi ntabwo yabasha kwigurira kuko nawe yabona yo kwikoresha. Turahinga ubu nkaje twiteje imbere cyane. Ako hari umuntu uri inyuma cyane, hari umuntu uri inyuma, niko musore mva yana we nagandi iki, ndabona unashabutse cyane no kubaga se banza muri kindagara nyinshi cyane byatarera hepfo ari ikivu. Okay, niki mwamurusha inaha hano mu cyaro, niki mwamurusha abanyamujyi? Ngiye banzi ku izina rya Kizigenza, ariko inaha tubarusha guhinga ikawa. Rwose dusagurira amasoko. Ako ndabona mwananitse n'imyumbati, ubanza none ubanza nanga munahinga n'imyumbati myinshi cyane, nibyo twikundira guhinga ahubwo, ndetse n'ibishyimbo ibijumba byose nakubwira byose tuba tubirinda. Ako abantu bitaga mutubwira nanga ngo mu cyaro ngo mukunda kurya umushogoro, ariko ibintu by'imishogoro rero ibyo ngibyo natwe mu kinago nabimenye itase kandi mudahinga. Ege duhinga twebwe tubazanira ibyo kurya, mujye mudufata neza ahubwo abantu bo mu cyaro. Aho oya none ikindi kintu nabasa urumva niko musore wowe urimo urabyumva ikire yina ikire. Yego yebahita amazina yanjye ni Sidibe, ubwo urumva nyine ndi umuntu w'umukunzi wa Rayon Sport. Rayon Sport yetse no gutsinda ejo twisashya agakipe bitatu kuri icyo turusha abantu bo mu mijyi nuko twebwe twikorera mu kirombe. Buriya dore na hararugoro mfite akanyundo kanje mvuye kuyatigita ubuteri, buriya nicyo turusha ahandi. Muhonda amabuye ya kariyeri tujya numva boya yandi aba ari hejuru ku misozi, nibyo tubasha gushyiramo utuntu tumeze nk'uturasoro nko kwifata mukajya gucukura amabuye nimba ari amabuye y'agaciro ndabizi nanga mushobora kuba muyafite ndetse na ya kariyeri nibyo ngibyo urimo uravuga. Ubu ngubu ntabwo wakubita ikintu cy'ikibuye kigahuruduka ku kirere kikagera kigakubita umufundi epfiri aho yiragiriye, ibyo ngibyo nanga bihaba. Izo manuka ntabwo ziba mu kirombe cyacu kuko dufite ubwirinzi, hari abambaye amaske twese, kandi inaha haje ubwishingizi bwo mu birombe. Icyo turusha abandi ntabwo impanuka zijya ziba mu birombe byacu. Umva muko namwe ni mwigire hino. Okay, ikintu ngiye kubabaza noneho cyaturaje nsinga ndetse n'abantu benshi bagenda bagiteraho comment hano kuri televiziyo y'Ibyaro TV. Hari ibintu bakunda guteraho comment, hari ukuntu bajya bavuga ngo umukobwa ngavuye ngo mu cyaro ngagiye mu mujyi, ava mu cyaro bye agiye gushaka akazi, ariko iyo agezeyo hagacaho nk'amezi 3 agaruka inda yabyinje. Murumva nyine abatwite, sibyo? Njye ndagira ngo mumvire inaha ngaha mujya muva mu cyaro mugiye mu mujyi ngo mugaruke mutwite, ibi bintu bibi inaha ngaha. Oya inaha ngaha ntabwo bijya bihaba. Unyumvira no mukobwa noneho wo mu cyaro, noneho se n'abakobwa bava inaha ngaha mu cyaro bajya mu mujyi barahari cyane. Kuki noneho bagaruka batwite? Kuki bagaruka batwite?
nuko nyine baba baragiye bakifata Ndumva nabi. atari kubyumva neza. Ndumva atari kubyumva neza. Mbwira. Kandi uvuge cyane. Sibyo? Iyo wifashe urumva ukava inahangaha mu cyaro. Ugiye mu mujyi ugiye gushaka y'iki ndetse bwira abakunzi b'ibyaro TV. Ubabwire ukuntu nyine tubwire muri make ukuntu tujya tuva mu cyaro tukajya wenda ngo tuvuye mu cyaro tugiye mu mujyi tuba tugiye gushaka y'iki. Mu by'ukuri mu cyaro mu mujyi muba mugiye gushaka y'iki mu cyaro mudahe. Mu by'ukuri njye ni Isimbi Official Vuga cyane. mu by'ukuri njye ni Isimbi Official ariko njye ndumva ko abantu bava mu cyaro baje mu mujyi n'ubundi iyo bari ibirara n'undi baba basanzwe ari ibirara iyo bagezeyo n'ubundi nyine bahita babateza kuko n'undi baba basanzwe ari ibirara bavuye Abo ndabona unambaye utuntu dusubira tugezweho cameraman gira hino utuntu turebe neza abanyamujyi baboneye ko mu cyaro abanyeshuri bakunda kwifunga bose. Bana se muri iki gihe kijyanye no kujya ku ishuri bushishe merutse kunyura inahangaha mvuye mu mujyi ndaza nyuze inahangaha mbona abanyeshuri bavuye ku ishuri barimo bararira ngo twasiriye ibiki n'ibiki ibyo bintu ibyo inahangaha musibira bitewe n'iki ni iki kintu gituma musibira ko cyangwa ku ishuri ryanyu barabakanira cyane ku ishuri nyine baradukanira cyane ariko nyine hari iyo utazi ubwenge n'ubundi nawe ushobora gusigara musore mbwiri inahangaha barabakanira koko muri karasi nta kuntu bigenda rero nanjye narasize bisa amanota nibonera ubundi amanota 20 ikire hino we ukunsibiza kwanjye rero barangurukanye rwose n'ingiye baciriyeho umurongo ro kumva yuko inanago ibintu by'amashuri biratera imbere cyane ku rwego rushimishije ariko Mfite akabazo. nyine nuko abanyeshuri bava mu mashuri bakajya kwikinira urusimbi hariya hirya hari akantu nyine bajya gukiniramo ikire hino mikoro nyine hano mu mudugudu wacu abanyeshuri ntabwo bakunda kwiga barifata bagataha isaha zitageze bakajya kwinywera inzoga hari wanabonye n'akabari nyine gahari hari hepfo mu mudugudu n'utaha ndagutembereza rega twe twifitiye n'ahantu buriya tujya kuryohereza rero nicyo gikorora abanyeshuri kuva mu mashuri bigatuma bana banyuma buriya rero ikintu nyine dushaka ko mutuvuganiraho ni ukuntu ku mashuri nyine bakora amakorotayi abanyeshuri bakabona uburyo bagumamo imbere ntibongere gutoroka cyangwa bakimurira ku manota 20 oya ku manota 20 kwijana ubwo ngubwo ntabwo umunyeshuri yaba afite mu mutwazi